takes a spark. Hands that build and hearts that start. Dreamers rising, reaching far, turning vision into art. We learn, we lead, we light the way. Skill and spirit shaping brighter days, turning fear into the fuel. Innovation in our hands will rule. Guided by purpose, driven by fire, we build the future, rising higher. Every challenge, every chance, we move the world with how we dare. This is our legacy. Whoa. Born from belief. Whoa. Now waiting. Whoa. We're shaping the dream. Whoa. Not what we leave. Whoa. But what we build forward. Whoa. Together bold. Whoa. Becoming more. Whoa. We are the next bold ones. Ngo ok, murakaza neza kuri YouTube channel ya Nyero Official, nk'uko muzi na mungu wanyu Iradukunda Jiva. Uyu munsi rero tugiye kugaruka kuri Morex Kids nanone nk'uko bisanzwe. Aba ni abana bakomeje guhantinga cyangwa se kubabaza Danny Dora ndetse n'abandi bose bafatanyije mu kubashyira hasi nk'uko twagiye nyine tubibona. Gusa Danny Dora ashobora kuba atari ibyo agamije, gusa nyine Danny Dora yabihimuyeho, yavuye muri iri tsinda. Ubwo ngubwo ibintu bakora byose ababireba kandi aba afite n'uko areactinga. Gusa Danny Dora ntabwo ari wa muntu uza ngo areactinge nabi cyane nyine, gusa ababibona bino byose nyine. Tutagiye mu magambo menshi, tutagiye kuvuga ngo kuri Danny Dora n'ibingibi bya Morex Kids, reka twihute ku matangazo cyangwa se kuri hashtag cyangwa se kuri description Morex Kids iri gukoresha isohora zino video. Ku munsi w'ejo rero Morex Kids yagiye mu gitaramo cyangwa se ni mu gitaramo cya Bold Experience Event. Iki gitaramo nyine bizihizagamo imyaka 12 ya Bold muri Copa Rwanda nyine. Ahangaha Morex Kids yatangaje ko nyine bitari ibitaramo gusa, ahubwo byari igihe cy'ibyishimo na inspiration cyangwa se guhumekerwa no kwegerana. Ibi ngibi cyari igihe cya inspiration no kwegerana nyine. Kandi baje kuba bavuga ko uhereye baje kuba batangaza ko uhereye ku rumuri rwo ku rubyiniro kugeza ku bafana bari bishimye, bumvise umwuka nyawo w'ubuhanzi, icyizere n'ubutwari ari byo byaranze iki gitaramo cyangwa se ibi birori. Ibi ngibi rero biri kugenda bitangazwa na Morex Kids ku mavideo bari kugenda basohora nyine, handi bandika description nibo bari kugenda bandikaho ibi bintu. Morex Kids nyine urabona ko ni ibintu byiza cyane ko bano bana batangiye kugenda. Umwana yambaye Air Force, urabona urukweto rwari ruhenze bro, noneho ugahita ukubitaho iriya t-shirt y'umweru, ashamani biriya ni ibintu birenze cyane. Kandi noneho nimba uri kureba neza urabona ko bazanyemo n'abana bashyashya tutari dusanzwe tumenyereye, ni abana bagera kuri 20 noneho bari bagiye. Urumva ko nyine ni ibintu byiza cyane. Aba manager babo bari bahari, ndakeka mwababonye aho ngaho nimba mutari no kubareba. Ni ibintu byiza cyane, abana bafashwe neza, bari kurya, basigaye biga amashuri arenze. Urabona ko Munezero yateretse umusatsi n'abandi bana bose bari aho ngaho bateretse umusatsi. Ni ibintu byiza cyane nyine bishimishije cyane. Kandi aha ngaha ndagira mbabwire ati se twakibaza bano bana bari kwiga gute? Gusa bashobora kuba barabikoze ejo bundi kuwa gatanu, ariko gusa ibi ngibi ntibyatuma utaniga. Nimba ubonye ubundi twese twiga kugira ngo tubone icyo tubeshaho, tubone amafaranga atubeshaho. Ubwo rero nimba ugize Imana ukabaho cyangwa se ukabona ikikubeshaho ukiri mutoya, kora sha, kora igikorera akazi, by'ishuri uzaba wiga nyuma. Bano bana rero nabo niko bari kubikora. Urabona ko nyine ari trip iryoshye cyane cyangwa se ari igitaramo cyari kiryoshye cyane. Ndabakunda cyane n'uwa muhungu wanyu Iradukunda Jiva. Gira ijambo rimwe uvuga kuri Danny Dora ndetse na Morex Kids. Ciao ciao, duhure muri comment. Now.